Shuti namwe bavandimwe uyu munsi Andre Kazigaba aratugezaho igice cya kabiri cya cya kiganiro yise ubujura ubwambuzi amahugu ndetse n'ubugome bukabije byakorewe umucuruzi Etienne Nzabonimana. Andre Kazigaba aboneraho kandi no kubaza ikibazo agira ati ubujura FPR ikorera ababaga mu Rwanda mbere ya 94 buzahagarikwa n'iki, buzahagarikwa ryari, buzahagarikwa nande? Reka twumve André Kazigaba. Banyarwanda bavandimwe, nongiye kubasuhuza mwese kandi mbifuriza kugira amahoro y'Imana. Mboneyeho kwihanganisha buri wese uraho atagombye kuba, akaba hari atari ku mahitamo ye, ahubwo ari amaburakindi akomoka ku ntambara yashojwe na FPR Inkotanyi n'ingaruka zayo. Ubushize nabasezeranyije ko Imana nibidushoboza n'ibihe bikadukundira, tuzabasangiza igice cya kabiri cy'amakuru make mfite ku bujura n'ubwambuzi byakorewe umunyarwanda witwa Nzabonimana Etienne nyiririya nzu yitwa Igisimenti. Hashimwe Imana rero yabinshoboje uyu munsi. Turagaruka ku gice cya kabiri kirebana n'ubwo bujura bwakozwe na bamwe mu bayobozi, abakozi n'abayoboke ba FPR Inkotanyi n'ibikoresho byabo. Navuga nka Wishyiye Kanyana Bibiane wemeye gukinishwa umukino w'abajura. Harimo kandi Gacondo Frederico, perezida wa komisiyo icunga imitungo yambuwe beneyo mu karere ka Gasabo. Harimo Businge Johnson nka ministre, akaba na plan master w'ubwo bujura. Ndavuga ko ari plan master kuko dosiye ya Nzabonimana Etienne yari asanzwe yizi na kera na kare, iri mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi yari abereye perezida, ari narwo rwatubuye amafaranga ya BCR, rugategeka Nzabonimana agomba kwishyura BCR kandi adahari. Mu by'ukuri ibintu byakorewe Nzabonimana Etienne ni amahano, ni amarorerwa, ntabwo ari ibintu bisanzwe. Ariko Nzabonimana Etienne kuba ari umuhutu, ibyo ni ibisanzwe, bisanzwe biri muri gahunda n'umugambi shingiro bya FPR Inkotanyi byo kurimburana n'imizi abanyarwanda babaga mu gihugu no kwigarurira imitungo yabo buhoro buhoro, cyane cyane abahutu. Ntibisobanuye ariko ko muri izo nkozi z'ibibi hatabamo n'izihisha inyuma y'uwo mugambi cyangwa zikawitwaza, zigakora amahano cyangwa se zigakora amarorerwa ku giti cyazo bwite. Niyo mpamvu nakomeje kwifuza kandi n'ubu nkifuza ko umunyarwanda wajya agira ubutware bwo kugira icyo asangiza abanyarwanda mu marorerwa bakorerwa cyangwa yabakorewe, yajya afutura ibyo avuga akagerageza kuvuga mu mazina yabo bwite izo nkozi z'ibibi, agasobanura n'ibyo zakoze, akavana mu rujijo. Niba koko twemera ko icyaha ari gatozi, nitumenye ko na Perezida Kagame adakwiye kwikorezwa n'ibyaha byose byakozwe n'izindi nkozi z'ibibi ku giti cyazo, cyane ko nta n'ikiba kigaragaza ko ari we wazitumye koko. Ndetse yigeze no kwivugira ko ashobora kubihakana, ubundi ati nabikoreza urusyo. Nta kabuza kandi ibi ngibi ibyo azabikora. Hari igihe yigeze kwivugira ngo bariya nabo ngo bagahimba boshye umuntu bagakorana ibintu ngo igihe cyagera ukabona barashaka kumwigarika. Yavugaga abo bashebuja ntacyo rero atavuze. Kandi twumvikane ko niyo yaba atakiriho, izi nkozi z'ibibi zo ntabwo ibyo zakoze zizareka kubibazwa, zizabibazwa byanze bikunze. Twizere ko nazo zitaziha ya mvugo yari yigeze kwiha kwadukanwa n'interahamwe ngo baradushutse. Responsabilité pénale est individuelle, kandi icyaha ni gatozi. Tukiraho mbonereho kugaya kandi mbagaye cyane
bamwe mperutse kumva bashingira ku bibazo bafitanye na Kagame Paul na leta ye, bakibasira umukobwa we Ange Kagame n'umugabo we n'umwana baherutse kubyara, bakabatuka ibitutsi bitari ibya kimuntu. Sinzi niba ibibazo bafitanye na Kagame ari nabyo bafitanye na Ange Kagame n'umugabo we, ariko kabone n'ubwo nabo baba babifitanye, ariko si uruhinja rwabo rwo mufitanye ibibazo ki koko? Narabagaye kandi n'ubu ndacyabagaya rwose, kuko mwagaragaje urwango nk'urwa Herode. Ubundi se niki kibabwira kuriya mwana wavutse atari we marayika yabonekera ugasanga avanye abanyarwanda mu kaga bakururiwe na sekuru? Umwana ni marayika. Ariko reka twigarukire ku byacu bitureba, tugaruke ku bujura bwakorewe Nzabonimana Etienne. Ubushize nabonye bakurikiye igice cya mbere barabyishimiye, ariko haba n'abifuza ko nabasangiza amakuru mfite ajyanye n'ishusho y'inyungu beseri, inguzanyo beseri yahaye Nzabonimana Etienne na sosiyete yarasokorwa, n'ingano y'ubwishyu beseri yaba yarakuye umutungo we kuva muri 1994 kugera mu itariki 25/5/2013, ubwo yishyurwaga na komisiyo ya gacondo miliyoni 200. Abibaza ibyo bose, reka mbasubize ko amakuru ufite nayo nkura muri ya raporo yakozwe na rya tsinda ryashyizweho kugira ngo ryike ku kibazo cya cyamunara beseri yashakaga gukoresha ku nzu ku mutungo wa Nzabonimana Etienne. Muri iyo raporo yakozwe ku itariki 28 z'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2013, beseri ivuga ko ku itariki 27 z'ukwa 12 muri 1993 yagurije no sokorwa miliyoni 10. Ku itariki 30 z'ukwa 9 muri 1993 yari yagurije no sokorwa miliyoni 26 n'ibihumbi 500. Ku itariki 31 z'ukwa 8 muri 1993 yari yagurije Nzabonimana Etienne ku giti cye miliyoni 27 n'ibihumbi 600 y'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nguzanyo rero ya miliyoni 10 yo ku itariki 27 z'ukwa 12 muri 1993, ngo kimwe cya kabiri cyayo, ni ukuvuga miliyoni 5, yari gushyirwa kuri konte ikibungo. Ikindi kimwe cya kabiri miliyoni, ni ukuvuga miliyoni 5, agashyirwa kuri konte i Kigali. Beseri ikavuga ko ariko ibi ngibi atari ko byagenze, ngo kuko yose uko ari miliyoni 10 yashyizwe kuri konte ya Kibungo. Ntibavuga ibisobanuro. Beseri ikavuga ko ku itariki ya mbere z'ukwa 4 muri 1994, ni ukuvuga intambara isigaje iminsi 5 ngo yubure, cyangwa se indege ya Habyarimana iraswe, kuri uyu mwenda wa miliyoni 10 hari hasigaye kwishyuraho miliyoni 3,113 n'amafaranga 47 y'amanyarwanda. Hanyuma ngo ku itariki 6 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2010, ni ukuvuga nyuma y'imyaka 16 iyo konte itari muvumante, nta operasiyo zikorerwaho 16, ngo beseri yagiye kureba ifata wa mwenda wa miliyoni 3,113 n'amafaranga 47 yari yasigaye muri 1994 mbere y'uko intambara iyobora. Uva kuri izo miliyoni 3,113 na 47 bawugeza kuri miliyoni 21,287 n'amafaranga 666 y'amanyarwanda. Yanguzanyo yo ya miliyoni 26,500 yo ku itariki 30/9 muri 1993 yo ngo yari ayo kugura ikamyo akajya yishyura 19,018 n'amafaranga 631 y'amanyarwanda buri kwezi. Mbese rero rikavuga ko ku itariki 6/4 muri 1994 umunsi indege ya Habyarimana iraswa, kuri iyo konti hariho solde crediteur, kuko ngo hari hariho amafaranga solde iri positif
miliyoni makumyabiri ibihumbi magana ane mirongo itatu n'icyenda n'amafaranga ijana na makumyabiri n'atatu. Hanyuma ngo ku itariki cumi n'imwe tariki ya munani z'ukwa cumi na kumwe mu mirongo icyenda na kane beseri yiyishyuraho miliyoni cumi n'esheshatu n'ibihumbi magana abiri mirongo inani na bitatu iriyishyura. Kuri konti hasigaraho miliyoni enye n'ibihumbi ijana na mirongo itanu na bibiri n'amafaranga ijana na makumyabiri n'atatu y'amanyarwanda. Aya nayo ngo yaje kugenda ashiraho, haza gusigara konti iri solde de debiteur cyangwa muri negatifu ku itariki makumyabiri n'icyenda z'ukwa cyenda igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatanu. Iyo solde de debiteur yari igeze kuri miliyoni cumi n'esheshatu ibihumbi ijana na mirongo itandatu na birindwi n'amafaranga magana abiri mirongo inani n'atanu y'amanyarwanda. Nk'uko ibivuga beseri ngo ku itariki makumyabiri n'izirindwi z'ukwa cumi muri mirongo icyenda na gatanu iyo solde debiteur yari igeze kuri miliyoni enye n'ibihumbi magana inani mirongo icyenda na bibiri n'amafaranga magana atandatu mirongo irindwi na rimwe. Hanyuma ngo kuri mirongo itatu z'ukwa kane muri mirongo icyenda n'icyenda babara inyungu zayo banayakorera amortisema ava kuri miliyoni enye n'ibihumbi magana inani mirongo icyenda na bibiri n'amafaranga magana atandatu mirongo irindwi na rimwe ahinduka miliyoni cumi n'imwe n'ibihumbi magana atandatu mirongo irindwi na bitandatu n'amafaranga mirongo itandatu n'arindwi y'amanyarwanda. Wakongeraho za miliyoni cumi n'esheshatu n'ibihumbi ijana na mirongo itandatu na birindwi na magana abiri mirongo inani n'atanu yose haba akaba miliyoni makumyabiri na zirindwi ibihumbi magana inani mirongo ine na bitatu n'amafaranga magana atatu mirongo itanu n'abiri y'amanyarwanda. Aya ngaya ngo niyo beseri yagiye kuregera mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi rumwe rwari rukuriwe na Plan Master Businge. Ava kuri miliyoni makumyabiri na zirindwi n'ibihumbi magana inani mirongo ine na bitatu na magana atatu mirongo itanu n'abiri ahinduka miliyoni magana abiri mirongo ine n'imwe ibihumbi magana cyenda mirongo itanu na kimwe n'amafaranga magana atatu n'icyenda y'amanyarwanda. Urukiko rukuru rw'ubucuruzi rutegeka Nzabonimana Etienne kwishyura beseri ayo mafaranga mu rubanza ericom a 0070 akabago 08 akabago hash sese rwaciwe n'urukiko rukuru rw'ubucuruzi ku itariki cumi n'eshanu z'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi. Urwo rubanza rwabaye Nzabonimana Dali. Izo miliyoni rero magana abiri mirongo ine n'imwe n'ibihumbi magana cyenda mirongo itanu na kimwe n'amafaranga magana atatu n'icyenda y'amanyarwanda, wakongeraho za miliyoni makumyabiri n'imwe n'ibihumbi magana abiri mirongo inani na birindwi n'amafaranga magana atandatu n'atandatu yose hamwe akabiba miliyoni magana abiri mirongo itandatu n'eshatu ibihumbi magana abiri mirongo itatu n'umunani n'amafaranga magana cyenda na cumi n'ane y'amanyarwanda. Tukajya kuri ya nguzanyo rero ya Nzabonimana ku giti cye ya miliyoni makumyabiri na zirindwi n'ibihumbi magana atandatu yahawe ku itariki mirongo itatu n'imwe z'ukwa munani muri mirongo icyenda na gatatu. Hagomba kwishyurwa amafaranga ibihumbi magana ane buri kwezi. Beseri ikavuga ko ku itariki mirongo itatu n'imwe z'ukwa gatatu muri mirongo icyenda na kane ni ukuvuga ngo intambara isigaje icyumweru ngo yubure hari hasigaye kwishyura miliyoni makumyabiri n'eshanu n'ibihumbi magana atandatu mirongo itandatu n'icyenda n'amafaranga icumi y'amanyarwanda. Ku itariki esheshatu z'ukwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi uwo mwenda bawubariye inyungu uragenda nawo uba miliyoni makumyabiri mirongo itatu n'eshanu ibihumbi magana abiri na bitandatu n'amafaranga ijana na mirongo itandatu y'amanyarwanda. Wateranya uwo mwenda wose uko wakabaye uturuka kuri ya madeni y'ibyiciro bitatu nayo bari bagiye gutuburira mu rukiko bikaba miliyoni magana abiri mirongo inani n'esheshatu n'ibihumbi magana atatu na cumi na bitanu n'amafaranga ijana na mirongo ine na rimwe y'amanyarwanda. Njye nkavuga ngo iyo beseri itaza kuba rusahurira mu nduru ikiyemeza kwiyishyura umwenda wayo ikoresheje ingwate yasigiwe yasigaranye yishyura ku bukode
ntije mu nkiko kujya kugira ngo ivalide ubujura yakoze. Donc kujya mu rukiko ubundi ni ukujya kuvalida, ni uguha agaciro ubujura bwayo, nicyo yabikoreye nta kindi. Iyo rero itaza kujya mu nkiko kujya kuvalida ubujura yakoreye Nzabona Imana Etienne, byibuze nubwo nayo bayabaza nyuma y'igihe basa nk'abaramaze guprovisiona kandi bafite ingwate zishyura semarera, byibuze bari kumwishyuza miliyoni 21 n'ibihumbi 287 n'amafaranga 636 akomoka kuri za miliyoni 3 n'ibihumbi 113 n'amafaranga 47 ya wa mwenda wa mbere wa miliyoni 10. Bakamugera bakamwishyuza byibuze miliyoni 11 ibihumbi 676 n'amafaranga 76 akomoka kuri ya solde debiteur yo ku mwenda wa kabiri, solde debiteur ya miliyoni 4 n'ibihumbi 892 n'amafaranga 671 y'amanyarwanda, ukongeraho za miliyoni 35 z'umwenda wa gatatu cyangwa wa Nzabona Imana ku giti cye, miliyoni 35 ibihumbi 266 n'amafaranga 160 akomoka kuri ya solde debiteur ya miliyoni 25 ibihumbi 639 n'amafaranga 10 y'amanyarwanda, yose hamwe rero akaba miliyoni 38 ibihumbi 169 n'amafaranga 833. Aya mafaranga nubwo nyine yatubuwe agatuburwa mu kwezi mu mwaka w'2010 kandi mu by'ukuri kuva muri 94 beseri yari ifite ingwate zayo kandi ari amazu y'ubucuruzi akodeshwa yakagombye kubifata ubugwate, iyiza kwiyishyura ibara yishyuye mu gihe kitarenze imyaka 4, ni ukuvuga kuva mu gihe 1995, 1996, 1997, 1998, imyaka 4 bakaba barangije. Ariko Besseri ntabwo aribyo yakoze kuko ibyo kwishyura si byo yarebaga, ahubwo yitwaye nyine nk'umujura cyangwa umwononnyi. Iyo kuba harabayeho intambara nk'iriya muri 94 abantu bagapfa, ibintu bikadogera, maze agasenywa, abantu bagahunga, ibyo yo ntago ibona nk'ikiza, ibyo bita kind of force majeure, yari gutuma yitwara ukundi kubera ko ingwate zayo zari zisigaye amboneto nta kibazo zagize, yashoboraga kwishyura rwose neza nta kibazo. Ariko icyo kiza yo Besseri yasigaranye ingwate zayo ntiyabibona nk'ikiza kibujije abakiriya bayo kuyishyura, bamwe bapfuye abandi bahunze nka Nzabona Imana Etienne, ahubwo yo yafashe za ngwate zayo ishaka irazigarurira. Ntago yigeze yitwara nka requérencier hypothécaire ngo icunge neza umutungo ku nyungu za bombi, ahubwo yo intambara yatumye abakiriya bayo bahunga yayibereye impamvu cyangwa se inzira nziza yo kwigarurira umutungo wabo iwuhindura imbyeyi. Imbyeyi ni ukuvuga inka zikamwa, irazijisha, irazikomeza, irazidanangira kweri kweri, maze iyo umuntu akama n'ubundi itariye ngo arazi aravuruganya Besseri irazivuruganya, ikama marindira, ikama matemba nkokora, izikama nayo mu ihembe to izikama ubudahumuza kugeza zitembye. Izigabiza rero baba bazi ba FPR bakuriwe na Businge Johnson, nuko nabo nyine barazishoka bazikatakatamo imirwi, bivuga imyato bicaye ku bishyito bashimira Imana ko undi muhutu nawe bamurunduye. Muri make imitungo ya Nzabona Imana Etienne yose yasigaranywe na Betiseri nk'ingwate zayo mu buryo bwemewe n'amategeko, ariko yo ikabeshya ngo yatangiye kwakira ubukode bw'ingwate ngo kuva ku itariki 12/5 umwaka 2003. Ni ibintu bitabaho hafi imyaka 9 yose. Ikavuga rero ko yahereye kuri iyo tariki nyine ya 12/5/2003 kugera muri bihumbi ku itariki 31/7 mu mwaka 2009, ni ukuvuga ngo igihe kingana n'amezi 68 n'igice.
muri icyo gihe cyose bikaba yakiraga miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu na cumi n'icyenda n'amafaranga magana arindwi na makumyabiri n'atanu n'urumiya ku kwezi. Ni ukuvuga ngo ni miliyoni ijana n'enye n'ibihumbi ijana na kimwe n'amafaranga magana abiri n'atanu muri ayo mezi mirongo itandatu n'umunani n'igice. Ikibazo rero kigasigara ari ukwibaza ngo kuki beseri itagaragaza uwakiraga amafaranga y'ubugwate bw'ingwate zayo kuva muri mirongo cyenda kugeza muri bibiri na gatatu, kandi mu by'ukuri ari umutungo wayo, yari umutungo wayo kuko il est le créancier hypothécaire, niwe créancier privilégié, niwe wagombaga gucunga ingwate nta wundi. Muri raporo rero nabo bakabivugaho, bakavuga muri rya tsinda ryigaga kuri cya kibazo cya cyamunara yayo, abarigize bagaragaje ko hari amafaranga yakabaye yarinjiye ariko BCR ikaba itagaragaza irengero ryayo. Banavuga ko n'icyemezo cy'urukiko yahawe noneho nacyo ubwacyo kitubahirijwe uko cyakabaye, kuko bigaragara ngo ko hari amezi atarishyuwe, ariko ntihagire ibindi basobanura bakarekera aho ngaho. Mu by'ukuri ariko ntago kuva ku itariki cumi n'ebyiri z'ukwa gatanu bibiri na gatatu kugeza kuri mirongo itatu n'imwe z'ukwa karindwi muri bibiri n'icyenda, ubukode BCR yakiriye n'amafaranga azwi abarika. Ni ugufata ikinyuranyo cy'amafaranga BCR yakiraga ku kwezi, ni ukuvuga miliyoni zirindwi n'ibihumbi ijana mirongo ine na bibiri n'amafaranga magana inani mirongo itanu n'arindwi, ugakuramo ikinyuranyo, ugakuramo amafaranga BCR yakiraga ku kwezi, ikinyuranyo cy'amafaranga komisiyo yakiraga n'amafaranga BCR yakiraga, ayo ubonye ugakuba n'amezi yose. Ni ukuvuga ngo ni miliyoni zirindwi ibihumbi ijana na mirongo ine na bibiri magana inani mirongo itanu n'arindwi ya komisiyo yakiraga ku kwezi, ugakuramo miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu na cumi n'icyenda n'amafaranga magana arindwi na makumyabiri n'atanu BCR ivuga yakiraga ku kwezi, ukabona miliyoni eshanu n'ibihumbi magana atandatu makumyabiri na bitatu n'amafaranga ijana na mirongo itatu na rimwe n'urumiya, kikaba aricyo kinyuranyo BCR itagaragaza, ugakuba n'amezi yose BCR yishyuje mirongo itandatu n'umunani n'igice, ukabona miliyoni magana atatu mirongo inani n'eshanu ibihumbi ijana na mirongo inani na bine n'amafaranga magana atanu n'arindwi n'urumiya. Wateranyaho ya yandi yagaragaje yemera ko yakiriye miliyoni ijana n'enye n'ibihumbi ijana na kimwe n'amafaranga magana abiri n'atanu, yose hamwe akaba miliyoni magana ane mirongo inani n'icyenda ibihumbi magana abiri mirongo inani na bitanu n'amafaranga magana arindwi na cumi n'abiri n'urumiya. Ayo mafaranga tuyongeyeho miliyoni cumi n'ebyiri n'ibihumbi ijana na makumyabiri n'icyenda n'amafaranga magana cyenda mirongo itatu n'atatu BCR yahawe n'akarere ka Ngoma nk'ikiguzi cy'ibibanza bibiri bya ETN kagurishije byari Kibungo, wanongeraho za miliyoni magana abiri BCR yishyuwe na komisiyo ya Gacondo, yose hamwe akaba miliyoni magana arindwi n'imwe ibihumbi magana ane na cumi na bitanu n'amafaranga magana atandatu na mirongo ine n'atanu y'amanyarwanda. Naho uwakiriye ubukode kuva muri mirongo cyenda na kane kugeza ku itariki cumi n'ebyiri z'ukwa gatanu muri bibiri na gatatu bihwanye n'amezi ijana n'abiri, ugafata cya giciro cy'amafaranga komisiyo ibona ku kwezi, ugakuba n'amezi ijana n'abiri. Ni ukuvuga ngo ni miliyoni zirindwi n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bibiri n'amafaranga magana inani mirongo itanu n'arindwi gukuba ijana na kabiri, ukabona miliyoni magana arindwi na makumyabiri n'umunani n'amafaranga magana atanu mirongo irindwi na rimwe n'ibihumbi magana atanu mirongo irindwi na kimwe n'amafaranga magana ane na cumi n'ane, yose hamwe rero akaba nubwo ufashe za miliyoni magana arindwi n'imwe n'ibihumbi magana ane na cumi na bitanu n'amafaranga magana atandatu mirongo ine n'atanu BCR yakiriye muri ya mezi mirongo itandatu n'umunani, ukongeraho miliyoni magana arindwi makumyabiri n'umunani n'ibihumbi magana atanu mirongo irindwi na kimwe na magana ane na cumi n'ane yakiriwe kuva muri mirongo icyenda na kane kugeza muri bibiri na gatatu, yose hamwe akaba miliyari imwe n'ibihumbi magana ane na makumyabiri n'icyenda n'amafaranga magana cyenda mirongo inani n'arindwi
miliyari imwe miliyoni magana ane makumyabiri n'icyenda n'ibihumbi magana cyenda mirongo inani na birindwi n'amafaranga mirongo cyenda n'atanu pardon. Kuva rero ku itariki ya mbere z'ukwa munani muri bibiri n'icyenda kugeza ubu hashize amezi ijana na mirongo itatu n'abiri. Ubukode bwayo bwo bukangana na ya mafaranga y'ukwezi BCR ifata ku kwezi, plutôt komisiyo ifata ku kwezi, ugakuba n'amezi ijana na mirongo itatu n'abiri, ukabona miliyoni magana cyenda mirongo ine n'ebyiri, ibihumbi magana inani mirongo itanu na birindwi n'amafaranga ijana na makumyabiri n'ane. Wakuramo miliyoni magana abiri zishyuwe BCR, hagasigara miliyoni magana arindwi mirongo ine n'ebyiri, ibihumbi magana inani mirongo itanu na birindwi n'amafaranga ijana na makumyabiri n'ane. Nshingiye rero ku bimenyetso byatanzwe na BCR ubwayo, bigasohoka muri raporo yavuzwe yakozwe kuri iriya tariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwa gatatu muri bibiri na cumi na gatatu, ishusho nyakuri y'umutungo BCR yahaye cyangwa inguzanyo yahaye Nzabonimana Etienne na sosiyete na Sokorwa, nuko ngubona n'amafaranga yakabaye yarishyuwe ava mu bukode bw'inzu imwe mu gihe hari nyinshi. Inzu imwe iriya y'igisimenti yonyine akaba ari izo ari ayo ngayo navuze haruguru. Tudatinze rero reka mu kanya gatoya tuze tureba icyiciro cya kabiri kijyanye n'ubujura bamukoreye bikarangira n'inzu ye bayirunduye, kuko byiswe ngo iragurishijwe nubwo ihari ariko byitwa ko ngo yagurishijwe muri cyamunara, bayikiniyeho ubwo bufindo nyine nk'ubwo bakenera kuza abandi. Inzu yo n'ubundi ni umutungo utimukanwa, amafaranga yo baririra birumvikana, ariko inzu iracyahari. Reka rero tuze kugaruka tureba mu by'ukuri icyo cyiciro cya kabiri ababikoze n'uko babigenje nyuma y'aka karirimbo. Ndabashimiye. Tuyitamanya tuyitumukiro, tuyitamanya tuyitumukiro, yo gatsimba yo kabyara amafaranga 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 amafaranga. Imana itayaguhaye urayarunda ukayarunda, bakaguhita mu myanya y'intoki. Amafaranga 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 niyadutunga niyaduteranya niyadutunga niyaduteranya, yo gatsimba yo kabyara amafaranga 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 amafaranga. Imana itayaguhaye urayarunda ukayarunda, akaguhita mu myanya y'intoki. Amafaranga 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 niyagira inshuti niyagura inshuti niyagira inshuti niyagura inshuti, yo gatsinga yo kabyara amafaranga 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 amafaranga. Imana itayaguhaye urayarunda ukayarunda, akaguhita mu myanya y'intoki. Amafaranga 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 amafaranga. Tuyitamanya tuyitumukiro, tuyitamanya tuyitumukiro, yo gatsimba yo kabyara. Murakoze. Reka nyuma y'ako karirimbo rero no twumve rero turebere hamwe ubujura bwakorewe Nzabonimana Etienne, umutungo w'igakinirwaho agafilime
hagati ya komisiyo icunga imitungo yambuwe bene uyo mu karere ka Gasabo ugahabwa akandi ga kampani k'abashumba ba FPR nabo ngo babe bakamura amayabo binyuze mu byiswe ngo ni cyamunara ariko mu by'ukuri itakagombye kuba yarabayeho. Mu bimenyetso rero bike dufite bigaragaza ko hari urubanza Nzabona Imana Etienne yaburaniye mu Bubiligi aratsindwa biba ngombwa ko baza kururangiriza mu Rwanda. Urwo rubanza ni arre numero 04 970 rendu en date du 7 juillet 2004 par la cour d'assises dans l'arrondissement administratif de Bruxelles capitale. Urukiko rwategetse Nzabona Imana Etienne kwishyura ababuranyi be aribo Gasasira Janvier na bagenzi be 455,000 n'amafaranga 918 y'amayero. Uru rubanza rero rwaje gusabirwa ko rwarangirizwa mu Rwanda basaba icyo bita exequatur, uburenganzira bwo kugira ngo rurangirizwe mu Rwanda kuko rwari rwaraciriwe hanze. Iyo exequatur rero yabonetse muri arre numero RC 0015 akabago 07 akabago hotcour akabago KIG rendu par la haute cour de Kigali en date du 19 juin 2007. Iyo exequatur imaze kuboneka bene yo ni ukuvuga Gasasira na bagenzi be bahereje Bibiane kugira ngo ajye kubishyuriza nk'uko amategeko abiteganya. Ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2014 wisiye Bibiane akoresheje itegeko rye ryishyuza ribanziriza ifatirabwishyu ry'umutungo utimukanwa yategetse Nzabona Imana Etienne kumwishyura amafaranga y'ababuranyi be. Ariko ku bw'umugambi wari waracuzwe wari umaze gucurwa iyo nyandiko ubundi agomba kumenyeshwa ikamugeraho kuri adrese ye ntabwo ariko byagenze ahubwo yamenyeshejwe nk'utagira aho abarizwa hazwi mu gihe rwa rubanza rwo mu Bubiligi yaburanye rwagaragazaga adrese ye yuzuye ariko ntibigeze bashaka ko abimenya bamumenyesheje nk'utagira aho abarizwa hazwi. Ku itariki rero 25 z'ukwezi kwa 9 2014 Wisiye Bibiane yandikiye perezida w'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugunga amusaba icyemezo cya cyamunara cyo kugurisha mu cyamunara imitungo ya Nzabona Imana Etienne igizwe n'inzu y'ubucuruzi y'igisimenti n'indi yo guturamo iri hepfo yaho ahitwa mu Gashyitsi. Ku itariki ya 10/11 umwaka w'2014 yanditse ibaruwa Wisiye Bibiane ayandikira komisiyo ikuriwe na Gacondo mu karere ka Gasabo imwicunga imitungo yambuwe beneyo ayisaba kumwemereza koko niba imitungo ashaka guteza cyamunara Nzabona Imana. Iyo baruwa yayijyanye kuri komisiyo bukeye ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 no kwa 11 agenda ajyanye n'uwitwa Rusanganwe Eugene wari usanzwe akora kuri minisiteri. Mu by'ukuri rero bamanuka bava minijiste bajya Kacyiru kuri ku karere basanze Gacondo yabategereje babasinyira resebusiyo birumvikana ku itariki 11 ariko kubera ko ari umugambi bari basanzwe baziranyeho bavuye aho ngaho babonye igisubizo. Gacondo ahise abasohorera igisubizo abemereza ko iyo mitungo koko ari ya Nzabona Imana abibaha mu ibaruwa ifite nomero REF nomero 01/27 akabago APMC akabago 2014 yo ku itariki 11 z'ukwa 11 mwaka w'2014 abemerera ko ibyo bamubaza by'uko uwo mutungo ari uwa Nzabona Imana Etienne ari uwe koko. Ibyo byose rero nubwo byakorwaga mu ibanga ariko byaje bigaragara ko Nzabona Imana Etienne afite ukuntu yabimenye
kuko n'ibya mbere bya bese rumva yari yarabimenye ariko n'ibindi yaje kubimenya ariko bitinze ahabimenye rero mu kwezi kwa 12 tariki 12 umwaka w'ibihumbi 2014 yaje kwandikira komisiyo icunga imitungo yambuwe bene yo mu karere ka Gasabo ayisaba ko yakwishyura ababuranyi be kuko urwo rubanza ruzi yaruburanye ababwira ati amafaranga aba bantu bagomba kwishyurwa nifuza ko mwayabaha mukabishyura batangurishirije imitungo iyo baruwa yamenyeshejwe Bibiane ku itariki 15 z'ukwa 12 muri 2014 we bamusaba ko yashyikiriza nimero za konti zabo yishyuriza akazishyikiriza komisiyo ikuriwe na Gacondo kugira ngo Gacondo abashe kubishyura amafaranga yabo iyo baruwa kandi kuri iyo tariki 15 z'ukwa 12 2014 yanashyikirijwe bwana Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya Leta nawe amusaba ko yafasha kugira ngo ababuranyi be baburaniye mu Bubiligi bishyurwe nkuko n'uwo yabanjirije yabikoze bishyura BCR mu by'ukuri nzabona Imana etsiyenewe yari yizeye nkuko nyine Karugarama yabikoze bishyura BCR miliyoni 200 ari nako Businge ari bubikore ababuranyi be bakishyurwa amafaranga yabo ibihumbi 455 amafaranga 918 n'ibice 7 y'amayero ariko ibi siko byagenze kuko yaba Gacondo Frederico ukuriye ya komisiyo ari nawe ubitsa amafaranga y'ubukode bw'iriya nzu ari nawe wishyuye BCR sheke ya miliyoni 200 ku itariki 25/5/2013 yaba na Bibiane wasabwe gutanga konte z'abakiriya be kugira ngo bishyurwe yaba na Businge wasabwe kugira ngo barebe ko basubiza bakwishyura abo bantu bose ko bangana nta n'umwe wigeze yubahiriza ibyo asabwa cyangwa se yumva ikibazo cya Nsengimana Etienne nta n'umwe wigeze ashaka kucyumva byageze rero naho yitabaza urukiko rw'ibanze rwa Nyarugunga asaba gukorwa hagarika cyamunara w'umutungo we arogaragariza ko amafaranga yo kwishyura abo bantu hari nta mpamvu yuko bamutereza umutungo urukiko narwo rukomeza kumurerega biza kugera naho yitabaza n'izindi nzego ubwo no kuvuga ngo urukiko rwagiye rusubika imanza rucisha ha biza kujya naho atabaza izindi nzego rero byaje kugera no ku muvunyi ariko bakomeza bamurerega kugeza ubwo Bibiane akinnye filime ye y'ubujura inza avuga ko ayigabiye kampani imwe iba hariya muri Kigali isanzwe izi nyine nk'abashumba ba FPL uko navuze ntago ari ngombwa kubivuga iyo kampani ikaba yarishyuye amafaranga arenga miliyari mu gikorwa cyateguwe kikanagenzurwa na Businge kuva gitangira kugeza kirangiye ari nako imanza zose nyine nzabona Imana yitabazaga mu nkiko zagendaga bigura intege bwa butabera bwabo nyine bavuga ubundi butabera budatangiwe igihe nta butabera aba burimo ariko n'ubundi yigeze kuvuga ko nyuma y'ubutabera haza ubushishozi ubwo barashishozaga bagasanga nta muhutu ukwiye gutunga inzu nk'iri yahariye kandi nibyo niyo gahunda n'ubundi mu by'ukuri rero iyo kampani ya cyama yagabiwe iriya nzu mu by'ukuri iyo yishakiraga ikibanza kugira ngo yubakire bundi bushya rwose ababiya bari muri Kigali baribuka ko iriya nzu yamaze hafi amezi ane izitiyeho ibibati bashaka gusenya ariko ku kibazo cyarimo gisakuza mu nzego zose serivisi zose nkuko nabivuze no ku muvunyi muri transparence kwa Immaculee hehe ikibazo cyarashakuje cyane none niba barabonye batinda niba hari uko byagenze bakavuga ati mwisenya ahubwo ni mu hindure mukoreremo muyirekere gutyo byaje kurangira inzu idasenywe ariko yari yamaze hafi amezi ane izitiyeho ibibati bashaka kubita hasi birangira rero bakoze modification y'imbere mu byumba ariko inyuma umubiri ukomeza gusa kwa kundi kuri igaragara ariko imbere ho harahinduwe completely ibintu byose mu by'ukuri rero iyo kampani yayihawe yayiragijwe imaze kwishyura arenga miliyari ndetse n'inzu yo hepfo mu gashyitsi yo guturamo nayo baza
kuyikiniraho ubufindo nk'ubwo nayiva mu nzira. Ndabizi ko kubona ibimenyetso bikomeye, ariko ni ibintu magazeho, ni ibintu nzi. Nabo singe wo bwa arabizi ko nubwo nyine ibimenyetso yabihishe, ariko arabizi ko bizwi. Kampani yagabiwe iriya nzu yamuhaye miliyoni 50 z'amanyarwanda. Uwisiye Kanyana amuha miliyoni 20 z'amafaranga y'amanyarwanda. Aya mafaranga yose uko ari miliyoni 70 ashobora kuba wenda harayavuyemo aherezo niba rusanganwa cyangwa se ikisimbisi, ariko yose yoherejwe muri Uganda binyujijwe muri banki ya KCB, bikozwe n'uwitwa Mugabo Frank wari usanzwe ari nk'umuplantari kuri ministeri, akaba na maneko wa mini wa Businge bien sûr. Ariko aho dosiye z'imanza za gacaca zicogoreye, yamuhaye promotion ngo yamugize chef wa département, sinzi ni département yihe. Naho witwa Rusanganwa we wari umaze iminsi nyine muri ibyo byose yirukanka muri izo manza zose, nabamuha promotion ariko amuvana muri ministeri amugira secrétaire particulier wa président wa Cour Supreme wa Rugege. Umudamu we nawe nyine abyungukiramo ko bari babonye agatubutse, nawe abona promotion ava mu bwanditsi ajya kuba umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Yarabituye nuko ni bya bindi nyine by'iki gihe n'iby'isi. Mu bibazo rero byinshi abanyarwanda bashobora kwibaza bari baza bati, ariko mu by'ukuri inkotanyi ni bantu ki badashirira ari badahaga batanyurwa kuva mu 90 bica basahura ba nubo bakaba bakomeje, bagamije iki mu by'ukuri, bakorera nde? Igisubizo nuko inkotanyi ari itsinda ry'amabandi yabicanye nyine n'abajura mpuzamahanga bafite bashebuje bakorera, baborohereza cyangwa bakabafasha mu kwiba ubutunzi bw'u Rwanda cyangwa bwa biriya bihugu duherereyemo, cyane nka RDC iyo bayigize agatobero. Ariko mu by'ukuri bakabikora bakigarurira ubwo butunzi bamaze kurimbura bene bwo, nicyo kibazo. Ntago ari aba businessman baza ngo muragura, ntago ari business bo, ni ukwica bakanyaga, kwica kunyaga ni ukubiteye. Ikizababwira rero ayo mabandi ari hari iwacu cyangwa ari hano mu Rwanda, uzasanga iryo bandi niba ari irisirikare, niba ari iriyobozi mu rwego runaka, ariko uzasanga riri hariya ryonyine, umugore n'abana baryo bibera muri ibyo bihugu bya bashebuja, baba bahari nk'impunzi cyangwa baba barabonye ubwenegihugu ariko ntago baba hariye. Cyane ko n'ubundi n'uyu mugore w'ibana niyo arwaye bicurane, iyo ashaka kubyara ajya kubyarirayo, iyo arwaye bicurane niho ajya kugura za paracetamol. Nuko ngibyo rero biranga amabandi mabi cyane ari muri kiriya gihugu, ahaba yonyine nyine nk'abari ku kiraka. Kubirebana rero n'ibikorwa buri wese yakwibaza niba koko baba bakorera FPR. Ese ibintu abantu bari muri kiriya gihugu bakora koko bakorera FPR inkotanyi? Niba byose baba babitumwe na Perezida Paul Kagame, ese koko Perezida Paul Kagame amenye ibyo bakoze? Niba nabimenya se bamubwira mu by'ukuri byakozwe uko biri? Kuko sinzi niba Businge afite ibisobanuro uyu munsi ashobora gusobanurira Kagame cyangwa se abanyarwanda, akabumvisha icyamubujije kwishyura ubwishyu bwa Nzabona Imana nk'uko uwo yasimbuye yasabwe kwishyura beseri miliyoni 200 akabikora. Ni iki cyatumye Businge ananirwa kwishyura amafaranga ya bagasasira na bagenzi be urukiko rwategetse yabisabwe kandi amafaranga hari? Ni ikibazo gikomeye cyane. Ukibaza ngo ese Businge abandi bantu, hari abandi bantu ngo 9 baje kwishyuza miliyari 1,800,000,000. Ukibaza ngo abo bantu ni bantu ki, ayo mafaranga akomoka kuki? Ndetse hari n'abandi ngo 273 nabo baje kwishyuza miliyoni 550,000.
abantu nabo ukibaza ngo ni bantu ki, ayo mafaranga akomoka kuki, ni umwenda ukomoka kuki? Igisubizo ni uko ari za manza ariko z'inkorano n'ubundi aho bagiye gushaka abantu bajya kuvuga ngo etienne ngo yabasahuye ibitoki ibimuga by'ibishyimbo ikibungo c'est malheureux c'est bizarre nibyo ariko barabikoze ukibaza rero nanone nk'uyu witwa ngo ni Gacondo Frederico ukuriye iriya komisiyo icunga imitungo yaba yambuwe bene yo mu karere ka Gasabo yabasha azasobanurira icyo abanyarwanda ngo abumvishe icyamubujije kwishyura mayeri 455,918 n'ibice birindwi yabisabwe ayo mafaranga harayabitse kandi yarishyuye miliyoni 200 beseri akoresheje sheke yasinye ku itariki 25/2013 kuki abandi atanze yanze kubishyura amafaranga yabitse ibaruwa yarayishyikirijwe ku itariki 15/12 2014 simbona ikintu simbona ibisobanuro simbizi nibo babizi ntawamenya ubwo nakamanya uko umutsima harya ngo ibi bintu byose ngo Kagame ko agomba kubyirengera sawa reka tubimurengere ese aba bagabo bazi ko n'igihe Kagame azaba atakiriho bo bazabibazwa reka dusubikira kuko ibibazo byo ni byinshi abantu bakwibaza ariko igisubizo ni kimwe nuko buri wese yaharanira ukuri gusa nta kindi kugira ngo ibintu byose bihinduke kugira ngo ubutegetsi buhinduke kugira ngo gahunda FPR yihaye zihinduke nuko abantu bagomba kuba abanyakuri nta mpamvu yo guhishira abanyabinyoma abicanyi ntago dukwiye kuba abanyabinyoma ngo duhishira abicanyi ubutaha Imana ni ibinshoboza n'igihe kikadukundira nzabasangiza andi makuru mfite ku zindi dosiye cyane cyane zirebana n'imanza za gacaca z'impimbano zakoreshejwe zitabayeho hari imanza zabayeho wenda habuzamo kwegzagera sava izo nta kibazo ariko izitarabayeho zakoreshejwe gusa hagamije kwiba imitungo y'abahutu bahunze ari nabyo ubu byabaye igikoresho cy'uko bavuga bati wowe nutadukorera imitungo yawe iragenda bamwe bemeye kuyoboka kugira ngo iyo mitungo itagenda bemera gukorera FPR kandi bitwa ngo ni impunzi ariko bagakorana rwihishwa imitungo yawo mbese bayigize nka wa muteguri kuri rwa gakocu wowe uhutura uradukorera umutungo wawe uri hariya niba utabyemera ubwo nawe umutungo wawe uragenda niko niwo mutego bateze nibishobokera kandi nzabasangiza n'amakuru kuri dosiye nange ubwanjye nakozeho bityo nzaba nshubije bamwe bakunda kwibaza ngo ariko ngo nawe wagize utya nawe wagize gutya utya utya nzababwira nko kuri dosiye ya Burarirwa n'uwitwa Sindikubwabo Cyprianne dosiye ya Mirimo Gaspari na Kobil Petroleum dosiye ya Petro Rwanda na Bwana Bukombe Kayigamba Leonard dosiye ya Soditec ni kampani imwe ya Simpunga Edouard murumuna wa Karamira Frodouard nzababwira kuri dosiye ya Renzaho Tarcisse na Safari Kinono nyiri negitari n'izindi Imana nibidushoboza uwagira kandi indi dosiye nawe anzimo yumva yifuza ko nayitangaho ibisobanuro ntibizamutera impungenge rwose nta kibazo kubera rero ko Businge yashyizeho iryo tsinda ry'abahesha b'inkiko bo kumufasha kwambura abahutu imitungo yabo bakoresheje izo manza za gacaca z'impimbano biransaba kujya mbavuga amazina yabo bwite muri dosiye igezweho abahesha b'inkiko bagenzi banjye nzajya mbavuga mu mazina wenda uwo ntazajya mvuga ni nk'uwaguze kuko nta mpamvu ariko nzajya mvuga uwa dosiye mvuge n'umuhesha w'inkiko wayikozeho nuko byagenze ubwo nzajya mbavuga mu mazina nkaba nanjye mbahaye rugari ngo niba hari urubanza rwa gacaca rw'uruhimbano nakozeho babisangize abanyarwanda mfite inshingano zo kubyisobanuraho bibe none bibe nejo nejo bundi mfite inshingano zo kubyisobanuraho niba ruhari
ariko nanjye niyo mpamvu mvuga ngo uwo nzavuga ntazumve ko hari ikindi kibazo gihari dufitanye. Ikibazo ni uko Abanyarwanda bagomba kubwizwa ukuri ibintu byose bibera mu gihugu, kandi nta kuvuga ngo agatsiko ngo ibi ni oya, abantu bakavugwa amazina yabo bwite. Ndizera ko na Businge atazakoresha itangazamakuru mu gusebanya nk'uko baherutse kubikorera mugenzi wanjye Confrère Rusagara Ignace, bakabaye ubundi bavuguruza ibyo avuga bakavuga bati dore oya, aha ngaha ibi ngibi Rusagara yavuze arabeshya, ahubwo ukuri nuku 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 nuku. Ariko kugira ngo bakore gutyo ahubwo bataka ubuzima bwe ngo yagize atya yari umuntu utya uvuga se ahubwo nawe dore ibyo yakoze dore ibimenyetso nibi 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 nibi. Ariko kwinjira mu buzima ukavuga ngo yashatse gutya yagize, ese niba Rusagara mwaramurenganyije mukamufunga mu muzizi ubusa mukamufungana n'abahesha b'inkiko bitakabaye ngombwa ko yari umwavoka abereyeho kubunganira cyangwa kubafasha mu bibazo bashobora kugira mu kazi bakora, mukamufunga mu muzizi ubusa mugasanga ne akaburana agatsinda agafungurwa akababisa. Uyu munsi kuba avuga ati nasize ibintu bimeze gutya ibyo nabonye nibi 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 nibi, kumunyomoza ni ukuvuga ngo yahubwo ngo yashatse gutya ngo yagize byose ni ibiki? Ibyo mwamufungiye ko yashatse ibyo mu Businge ari mashyirisha muri rushyashya nibyo Rusagara yarafungiye? Cyakabaye byiza ahubwo uvuga uti dore n'urubanza ndetse yaburanye yaranafunzwe yarangije igihano dore ibyaha yaregwaga, ariko kuvuga ngo ukacya mu bindi bidafite epfo na ruguru, nta nubwo ibyo byo kuvuga ngo yakoze ibyakoze oya, hari ibyo yavuze ahubwo mushyireho itsinda banyomoze ibyo avuga, nicyo niwo muti. Nanjye niyo mpamvu mbasaba ngo niba bishoboka mushyireho itsinda dosiye nzajya mvugaho mujye mushyiraho itsinda riyinyomozi risobanurira Abanyarwanda ibyo nabeshye rivuga ukuri, niba hari ibyo nabeshye ribinyomoze ribivuga uko biri. Ariko mwo kwinjira ngo Kaziga babo ntago ari umuco. Niba twifuza ko tugira igihugu cya twese kandi twisangamo twese kandi dukunda igihugu kigendera ku mategeko igihugu cyubaha buri munyarwanda, nuko ducika ku ngeso y'ubucakura, ingeso yo kubeshya, ingeso yo guhakirizwa, ingeso yo gushyashyaza. Wowe Businge na mubiri wawe narakwibwire nkwerekana amafoto ya murumuna wawe ndavuga nti uyu muvandimwe wawe twarabanye, ariko nta kibazo nigeze ngirana nawe dore ya mbere y'umubyeyi, ariko kubana nawe biragoye. Businge uri umujura, ntabwo ari ibanga, uri umujura. N'imitungo ya Bucyana Cederi ni wowe wayiriye ukiri muri pariki, uzi ko bitazwi birazwi. Ariko sinzi aho murunda mushyira, ntimuhaga. Uranga kwishyura amafaranga y'umuntu akubwiye ati amafaranga arahari ngari ya muri nkuko mugenzi uwo wasimbuye yabikoze, nawe bikora aba bantu bishyurwe uti ngari ahubwo reka dukina agapapu dukinishe gutya dukinishe gutya inzive mu maboko y'umuntu ntikitwa ikitwa ngo ni umuhutu igende burundu. Ujya gukoresha imanza z'impimbano iriya miliyari na miliyoni 800 umuntu wari utunze abo bantu. Okay, reka twanzure wenda ikiriho ni uko nzabona Imana itsiyere ni kumusabira kwihangana n'umuryango we, umutungo nyine barawambuwe nk'abandi bahutu bose cyangwa abandi batutsi babaga muri kiriya gihugu, dore ko bose baziwe kandi ntago ari igitangaza, ni ibintu bidasanzwe ariko si igitangaza kuko tubimazemo imyaka irenga 20 niwo mugambi ubwo hatagize igikorwa ngo bihagarare ni ikibazo nyine, ariko bizahagarara byanze bikunze kuko nta muntu uzajya akora ibintu nka biriya ngo ave kuri iyi si atabyishyuye, kuko Imana yaba arengiste kandi ntago twa icyo kintu ikigira ntago Imana arengiste. Nizera ko bazabibazwa ubutaha, rero tuzareba izindi dosiye igihe nikidukundira turebe no kuzo nanjye ubwanjye nakoze nkuko nazibabwiye. Niyo mpamvu mbasaba ko uwagira ikibazo
yambaza wagira nanjye icyo mvugaho nta kibazo go ahead twese tugerageze guharanira ukuri twese dushyire hamwe ibyabaye iwacu tubivuge uko byabaye ababikoze uburyo babikozemo ku buryo buri wese yakagombye kubazwa icyo yakoze nibwo tuzagira igihugu cyiza igihugu cyubakiye kukuri abandi nabo bumva ko bakoze amakosa bature basaba imbabazi cyangwa se abafite iby'abandi batwaye babisubise niwo muti ariko gukomeza kurenzaho abantu barenzaho babeshyana ntabwo ari umuco ikindi kandi ntago icyahari icy'umuryango cyangwa icyagurupi cyaha kiba ari gatozi niba umuntu habusinge arimo yiba nubwo arimo yibira umuryango birumvikana ariko nta mwana we cyangwa umugore we wamutumye ntago rero ibyo arimo akora yiba byabazwa umuryango niwe wenyine ukwiye kubibazwa ndabashimiye rero arakoze rero Andre Kazigaba mu kiganiro cyiza tugejejeho arakoze kandi na Jacques Buhigiro muri aka karirimbo keza amafaranga burya umuhanzi nyakuri n'uwo ibihangano bye bidasaza uko ibihe bigenda bisimburana iteka amafaranga niyadutunga amafaranga niyaduteranya amafaranga niyagira inshuti amafaranga niyagura inshuti abahemuka bose akenshi bahemuka kubera amafaranga ni inyota yo gukira vuba kwirundaho amafaranga menshi yo gatsindwa yo kabyara mugira ibihe byiza tuzongere duhure ubutaha mwari kumwe nanjye Jean-Claude Ndungutse. Tuitamanya tuitumukiro tuitamanya tuitumukiro yo gatsindwa yo kabyara amafaranga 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 imana itayaguhaye uranyarunda ukayarunda bakaguhita mu myanya y'intoki amafaranga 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 niyadutunga niyaduteranya niyadutunga niyaduteranya yo gatsindwa yo kabyara amafaranga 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 imana itayaguhaye urayarunda ukayarunda akaguhita mu myanya y'intoki amafaranga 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 niyagira inshuti niyagura inshuti niyagira inshuti niyagura inshuti yo gatsindwa yo kabyara amafaranga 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 imana itayaguhaye urayarunda ukayarunda akaguhita